Yes, bakunze za mucyo turabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ndabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe. Ndagushimiye cyane wowe wesemo kudukurikira kuri za bunishya ngusabiye umugisha w'Imana ariko kandi nanone ni umugisha kuri wowe kubera ko ibi bintu turimo tuganira cyangwa se tugiye kuganira bifite umumaro muri iki gihe ndetse no mu gihe kizaza. Ndi kumwe na Muzehe niwe uyu munsi bashimye kumfasha kuri kamera, hanyuma njyewe nitwa Plaisir Ntaganzwa. Mushimiye cyane umwanya wafashe, waba uryamye, waba wicaye, waba uri mu modoka, waba uri muri salon cyangwa se uri mu rugendo. Imana iguhe umugisha mwinshi cyane kuko ntabwo uyu mwanya uzabicuza, uraza kunguka ibintu byinshi bigiye bitandukanye muri iki kiganiro tugiye kugirana. Imana y'amahoro ikomeze kubitaho mu byo ikora byose. Ndagira ngo mbere ya byose tubanze dusenge. Ariko uyu munsi nashimye cyane ko naza kubagezaho igice cya kabiri, igice cya kabiri kivuga ku buzima cyangwa se kivuga ku buhanuzi n'ibimenyetso by'iminsi y'ibihe cyangwa se by'iminsi y'imperuka, kugira ngo umugeni wa Kristo arusheho kwitegura, arusheho kuba maso, arusheho kumenya iminsi dusohoyemo mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Niyo mpamvu rero mubona yuko nabwiye nti tuzabagezaho ama episode menshi cyane, ariko kandi nanone byose ni ukugira ngo umugeni wa Kristo arusheho kwitegura. Reka tubanze dusenge Imana, ariko mbere ko dusenge Imana reka mbanze mbwira ko tuzaza mukiri ko dufite company yitwa Main Tours Limited, ni company y'abakozi b'Imana badusubiza mu tubwire abakunzi bazaza bishya bose yuko bakora umurimo mwiza wo gukata amatike y'indege, bagufasha abantu kuba babona imodoka yo gukodesha ndetse n'amaparitema mu gihe mwaba mubikeneye. Muzabahamagare kuri 0788 3369 cyangwa se mubasange mu nyubako za Sainte Famille aho bakorera mu biro byabo bikuru, babigufashamo cyane, bajya n'ubujyanama mu buryo butandukanye ku buryo bwose abamaze kubagana batubwire ko ibintu byose bimeze neza cyane. Hanyuma n'ukeneye indirimbo y'amashusho nziza cyane, umukeneye ni producer ufatira indirimbo y'amashusho, ndavuga indirimbo z'Imana, uzagaragaza mu cya media tubigufashamo. Nukenera live streaming, nukenera video ndetse n'amafoto mu bukwe cyangwa se ibirori bigiye bitandukanye, nukenera kandi sonorization, nabwo uzaduhamagare tuzabigufashamo rwose ku biciro bitari byinshi cyane nk'abakristo. Hanyuma rero munyemerere turebane hamwe igice cya kabiri. Ngira ngo ubushize twababwiye byinshi cyane ibimenyetso bigaragaza ko turi mu minsi y'imperuka, ngira ngo ibyo twaganiriye mwabyumvishe, twaganiriye ku bintu byinshi cyane birimo imfungwa z'insengero, kwifatanya kw'abanyamadini na politiki, harimo aho twagiye tuvuga ibyerekeranye no gukoresha ifaranga cyangwa se ifaranga rimwe, ngira ngo hari n'aho abantu banyunganiye bavuga bati rero hariya wavuze ATM ahubwo ni cryptocurrency, ni cryptocurrency kubera yuko mu isi hose ubu ngubu abantu bari gukoresha ifaranga ry'ikoranabuhanga ryo cryptocurrency, izo zigira ATM cyangwa se ibyuma babikurizo cyangwa se bagira ibyo babigenza, baranyunganira rero bagatuza uzabwira abantu yuko ari cryptocurrency. Hanyuma bambwira n'akandi kantu bambwira bati ni uburyo bwo kunganirana, kubera yuko iyo turimo dukora bino biganiro ntabwo tuba tubabwira ibintu byacu gusa, ubwo rero utuntu tugahita turushaho kungurana. Baranambwira bati mu 2000 amayero yaratarazi, bati mu 2000 amayero yarataraza ahubwo yaje nyuma, ngira ngo ubwo buno buhanzi bwasohokaga amayero yarataraza, ariko abafite ubumenyi bwinshi mu ekonomi bambwiye kandi nabibwira abantu barenze umwe ku buryo bigaragaza neza yuko ibyo bambwiye ari ukuri. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane rero, tuba tugira ngo dufatanye kugira ngo byose birusheho kugenda neza cyane. Ndeka rero dutangirire ku gice kivuga ngo ubuhanuzi bugenda busohora. Reka turebe ubuhanuzi buri kugenda busohora. Ibintu bikomeye kandi biteye ubwoba bigiye kubaho ku isi yose. Imbere yacu hari akaga gateye ubwoba karenza ko isi yigeze kugira uhereye ku kuremwa kwayo. Amahanga azababara yumirwe, amahanga yose azararikira Imana, azarakarira Imana ayiryoza yuko itarimbura abagizi ba nabi hamwe n'abashishikariye gukora ibibi. Bazaba bamaze kugera ku rwego ruhanitse mu bugome, bugizi bwa nabi n'ubwicanyi bwa kijyambere. Abantu baziyungira hamwe kurwanya amategeko cumi y'Imana, kwimya Imana kuzagera ku rwego ruhanitse rusumbye kuri Sodoma na Gomora. Abavugira Imana benshi
bazaherera mu ruhande rwa Satani, maze abari babizi bumirwe, benshi baguye bazakomeza kwiyoberanya bakorera ku bipande byazinzwe kera. Ubu tugeze ku myaka y'isohozwa ry'ubuhanuzi bwa nyuma mu mateka y'isi. Abakristo bamwe bashakira ibimenyetso by'imperuka hanze, kandi byinshi binyura mu itorero bakabibona, ariko ntibabimenye, ndetse n'ibyo bamenye ntibabyiteho. Ibimenyetso biratambuka vuba na bwangu byiyungikanye, ku buryo abanyabwenge ari bo bazabasha kubimenya uko bihita naho biganisha, ndetse n'ibigiye gukurikiraho. Pawulo intumwa Yesu yavuze yuko mu minsi y'imperuka hazaba ibihe birushya, kuko yavuze muri Timoteyo wa kabiri ibice bitatu umurongo wa mbere kugeza ku wa kabiri. Ibyo be yavugaga ni ibyo turimo. Urebye uko abantu bakunze amafaranga kuruta Imana yabaremye, ntabwo wakwirirwa ushidikanya ukuri k'ubu buhanuzi. Urebye uburyo abantu bakunze amafaranga kuruta Imana, insengero zabaye nk'ibigo bisoresha, abayobozi bazo babaye ibisambo birangajwe no kwikungahaza batitaye ku murimo w'Imana. Umurimo w'ubushumba uzaba akazi nk'akandi. Uyu munsi niko bimeze, umurimo w'ubushumba uzaba akazi nk'akandi. Abantu basigaye bahembwa, abakozi basigaye bahembwa bagasinya na kontra. Ngira ngo ibyo ni byo murabizi cyane, buri wese aho aherereye. Yesu Kristo yishwe n'abanyedini, agambaniwe na Yuda intumwa ye, wishakiraga inyungu ze mbi. Intagondwa zigurirwa amafaranga zitangira gukora nabi ngo zirimo gukorera Imana, hariyo no kugurirwa amafaranga utazaryaho. Reba ibyihebe bihabwa amafaranga menshi ngo bikore amahano, ndetse bikore n'ibara, ariko bipfa bitayariye ibyo muhora mubyibonera. Turi mu bihe birushya byahanuwe, ibihe birushya abantu bikageza ubwo bemera guhagara amagara yabo kugira ngo babuze abandi amahoro n'umutekano. Imiryango myinshi yugarijwe n'ubuhamya bukabije, iranyinyiriwe cyane. Ibirushya inzara, ubukene n'ingorane nyinshi birimo gutigisa isi. Ubukene bwugarije abantu mu nzego zose, imibereho iruhije irahitana benshi, abandi ikabagamburuza. Muri iki gihe utagira kwihangana nk'uko kwa Yesu Kristo ntabwo azatera kabiri Satani atamwirengeje. Ikigeragezo cy'ifaranga kizahitana benshi. Benshi bubatse ukwizera kwabo hejuru y'imitungo yabo, hejuru y'amafaranga yabo. Niba inyagwa bazitura hasi mutazongera kubyuka. Iki ni igihe cyo kwiyambura ibituremerera byose. Mbese ubu uremerejwe n'iki? Satani yateguye akayunguruzo k'ifaranga, buri wese azakanyuzwamo ngo ashungurwe. Umuntu wese yaba umukristo cyangwa umupagani, ndetse n'undi wese ukunda Imana ariko akaba afite muri we ikintu cyo gukunda amafaranga, urukundo rudasanzwe, nubwo yaba agaragara nk'umuntu w'Imana cyangwa umukozi wayo, azahindukirira inyamaswa mu kanya gato nk'ako guhumbya. Inyamaswa nifata amafaranga ye ntabwo azatindiganya kuyiyegurira no kuyikorera amaramaje arengera umutungo we. Nicyo cyatumye Yesu avuga ati, kuko aho ubutunzi bwanyu buri niho n'imitima yanyu izaba. Yarahamuraga kandi ati, biraruhije ko umutunzi yinjira mu bwami bwo mu ijuru. Aha ngaha bivuga mu buryo bubiri, umutunzi n'utunze ibyaha, ariko kandi n'umutunzi w'iby'isi naho ushobora kurunguruka neza ukareba niba koko ari ntacyo Uwiteka yarimo ashaka kumubwira muri iri jambo. Hanyuma Satani yateguye imitego myinshi ishingiye ku mitungo y'abana, kuko azi uko abantu bakunda ubutunzi. Iki kigeragezo kizasaba ukwiyanga kudasanzwe kugira ngo ubashe kugitsinda. Ufite muri we umuzi naho waba muto ntabwo uzabasha kuwurandura icyo gihe. Iki kintu kizahitana benshi, kubera ko mu mpera z'isi ubuzima bw'abantu bose buzaba bwiziritse ku ifaranga. Ibitekerezo by'abantu b'Imana ntibigomba gushingira ku nyungu z'iby'isi ya none. Ubwami bwabo si ubw'iyi si. Abataramenya ubugingo bwabo gucishwa bugufi, abataramenyereza ubugingo bwabo gucishwa bugufi no kubana n'ibyoroheje, bose bazakubitwa inshuro. Ntibazororoka
ntibazarokoka icyo kigeragezo. Umuntu wese wamenyereje ubugingo bwe kwikunda ntabwo bizamworohera kwemera guhara ibye ku munota wa nyuma, ndetse nta n'ubwo azabasha kwihanganira imibereho iruhije atitoje kare. Ifaranga rya elektroniki rishimangiye muri ero nirikaza umurego, bazatwarwa n'inkubiri yaryo ubudasubiza amaso inyuma. Satani yadutegeye muri iryo korosi ribi. Reka turebere hamwe noneho icyo bita ngo ubuhanuzi buzajya butwigaragariza neza uko imyaka izagenda yegereza imperuka. Ibitadusobanukira ubu tuzabisobanukirwa. Iyi myaka turimo izazana ibibazo byinshi tutakekaga, kandi ubuhanuzi tutasobanukirwaga mbere neza buzarushaho kugenda butwigaragariza, ari nako bwerekana aho isi yacu yerekeza. Tuvuge nka mbere twasomaga muri Bibiliya iby'inyamaswa yavuye mu butaka ahantu hatari hatuwe mbere ku isi, ni ukuvuga umugabane wa Amerika, ko ariyo izasigara ifite ububasha bukomeye ku isi. Mu gihe cyashize ntabwo byabashaga gusobanuka kubera ko hari Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamwe na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete, ndetse ku buryo bugaragara wabonaga Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zishaka kuzimba Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu byerekeye ububasha mu bya gisirikare. Ariko tugiye kubona, tubona Leta Zunze Ubumwe za Amerika zibatambutseho neza cyane, ndetse zibasha no gusenya politike y'Abasoviyete y'ubukominisme ku isi. Ubihugu byose byari byiyegamyeho byose byarashenywe bikurikira inzira ya demokarasi. Ubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika nizo zari zisigaye ku isonga zonyine nk'uko byahanuwe, ndetse bamwe ntibatinya kuvuga ko ariyo mujandarume ukomeye uyobora gahunda zose z'isi. Kandi kugeza uyu munsi niko biri, uwo mwanya ntabwo izawunyagwa, ahubwo izashyigikira uwo izashyira imbere ikamuha ububasha bwayo. Ibyashuye ibice 13:12 ariyo ya nyamaswa ya mbere yari yarakomeretse uruguma rwica ariko rukaza gukira aribwo yego. Mu Bufaransa ubwo bubasha Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizatanga azaba ari ubwo gushyigikira ubupapa mu byerekeye gahunda z'amadini ku isi yose, muri gahunda yo gushakira isi amahoro n'umutekano abanyapolitike bazaba barananiwe kugeraho. Kugira ngo amateka y'isi ahindure isi, ibihangange bitatu bizapfa. Ibyo bihangange bitatu nibimara gupfa bizahitana byinshi, haba mu by'ubukungu, mu bya gisirikare, mu by'umutekano w'isi yose. Nibwo gahunda y'isi izahindura gahunda yayo. Icyo gihe isi yose izaba iri mu ntambara ibanziriza ya Hermagedoni. Hazaba intambara mu by'ubukungu bw'isi, hazaba intambara y'amadini n'amoko, hazaba intambara za gisirikare hafi mu bihugu byose, hazaba imidugararo ikomeye ku isi yose. Ishyanga rizatera irindi shyanga, idini ritera irindi dini, ubwoko butera ubundi bwoko, igihugu gitera ikindi gihugu, amahanga azaba yarakaye, abantu bazaryana bamarane. Inama ishinzwe amahoro ku isi izananirwa kubahiriza umutekano w'isi yose, izaba iteranywa n'umuraba ukomeye w'intambara. Abarabu bazarwana intambara y'ubwoko bw'iri dini ryabo, bageze ubwo bakoresha na peteroli yabo, ubukungu bw'isi buzarushaho kuzamba kuruta uko bimeze ubu. Kandi ku isi yose hazabaho umubabaro utarigeze kubaho guhera ku isi ikiremwa, umubabaro utewe n'ubukene, ubushomeri, inzara, intambara, indwara n'ibyorezo zitavurwa kubera kubura imiti. Kandi umutekano w'abantu n'ibintu uzabura. Imyaka ihingwa izarumba. Hirya no hino ku isi hazaba ubutayu n'ahagundutse, kandi igihe cyo kwitabirira kurengera abantu ntikizaba kikiboneka. Intambara n'ibyago bizarinda bigeza imperuka, niko Daniyeli 9:26 avuga. Inzangano izaba umuzi utarandurwa mu mitima y'abantu, abantu benshi bazarenganywa, kandi hazaboneka abagabo b'ibigoryi bazajya bashinja ibinyoma bagenzi babo bagira ngo bikize ubwabo, kandi abategetsi bose bazicarana n'ikinyoma ku ntebe. Abakristo benshi bazafata impu zombi babe indyarya Kristo, indyarya Kirisito. Aha, reka dukomeze hasi, dukomeze kugenda twumva iby'ubuhanuzi. Ubwo isi izaba iteraganywa n'umuraba w'akaga, nibwo Amerika izaha i Roma kuyobora gahunda y'isi.
muri icyo gihe I Roma hazaba harimye umuyobozi uturutse mu gihugu kidakomeye kitigeze kugira umuyobozi uyobora kiliziya azaba umunyamwaga cyane azaba akomeye ni uzasohoza ubuhanuzi bwa nyuma azajya abasha icyo ibyo agambiriye gukora byose ndetse niyo mpamvu izatuma Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizamubonamo ubushobozi bwo kuyobora gahunda y'isi nshyashya cyane ko amadini azaba yarabaye agatereranzamba akaraha akajya he kuko abantu bazaba bakembana cyane bapfa iby'amadini na Amerika rero izamutera imbaraga zo kubasha gucecekesha inkubiri y'amadini yananiranye ahagarariwe na Amerika azababasha rwose gushyiraho gahunda amadini yose azagomba kubahiriza kandi azashyiraho umunsi umwe wo gusengeraho no kuguruka ku madini yose isi yose izitabira kubahiriza amabwiriza ye ishyizweho igitugu na Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihugu kiziha kubyanga kizafatirwa ibihano bikomeye mu by'ubukungu gutumanaho ibya gisirikare no mu by'ubucuruzi kandi ubukungu bw'isi yose buzaba bwarajahajwe n'intambara z'urudaca hagati y'abaturage babyo n'ibindi bihugu bifite ibyo bipfa hazaba hagahenge k'igihe gito izo ntambara zihagaritswe isi yose izatangarira uwo muyobozi wa kiliziya uzaba abashije guhosha amakimbirane n'intambara z'urudaca zagiye zimara abantu n'abandi bagasigara ari ibimuga na benshi bagasigara mu butindi nyakujya bazavuga bati ibimuga na benshi bazavuga bati ninde uhwanye nuriya mugabo reka dusome muri Bibiliya ninde uhwanye n'iriya nyamaswa kandi ninde ubasha kuyirwanya ibyashuri bice 13:4 abari mu isi hose bazayiramya umuntu wese izina rye ritanditse mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa ku isi ibyashuri bice 13:8 hanyuma reka dukomeze dusome ahangaha haravuga ngo ariko abashinwa bazahagurukira gutera umuyobozi wa kiliziya ngo bamuhirike anyagwe ubwo bubasha bwe ububasha bw'uwo muyobozi azaba akoresha azaba abukomora kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no ku kiyoka azabashishwa ibyo agambiriye byose kuko azaba ari igikoresho cyabo bishyiriyeho ngo gisoze ubushake bwabo byo gituma abazakurikira iyo nyamaswa bose bazashyirwaho ikimenyetso ku ruhanga rwabo no mu kiganza cy'iburyo baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo benshi bazagenda mu kigare cye abari mu isi bose bazayiramya umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa ku isi ibyashuri bice 13:8 dore gasopo Imana iha abantu bazemera gukurikira iyo nyamaswa ya mbere yakize urugomo rwica ibyashuri bice 13:3 marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza uwo niwe uzanywa ku nzoga niyo mujinya w'Imana yiteguye idafunguyemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo kandi azababazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama umwotsi wo kubabazwa kwabo ucumba iteka ryose ntibaruhuka ku manywa na nijoro abaramya nyamaswa n'igishushanyo cyayo umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'inzira cy'izina ryayo aho kwihangana kw'abera kuri bitondera amategeko y'Imana kandi bagira kwizera mu kwa Yesu. Aha, ibi byanditse mu byashuri bice 14:19 kugeza ku 12. Reka twirukanke cyane turebere hamwe ngo ibyo bizaba mbere y'uko intambara ya nyuma Hermagedoni iba. Igituma ibyo tubona ubu birimo kuba vuba ni ukugira ngo gahunda y'isi ihindure isura yayo kugira ngo atangire gahunda izageza ku isi ku musozo wayo. Ubu rero imigendo y'intambara ya nyuma yaratangiye ariko haracyariho byinshi bizaza kwisukiranya bigomba kubanziriza Harimagedoni. Icyo mbabwiye cyo ni uko twegereje ibihe bikomeye byuzuye mu mabaro menshi n'akaga gakomeye ariko wihangana kageza imperuka ntuzakizwa ni komatari 24:13 havuga. Reka dukomeze. Icyaha kigejeje isi ahanyerera niyo ngingo tugezeho. Uwiteka aravuga ati hasigaye igihe gito cyane uburakari n'umujinya byanjye bizabageraho barimbure. Yesaya 15. Dore nzashyira ibisitaza imbere y'aba bantu abana bazabisitaraho na base umuturanyi na mugenzi we bazapfana. Yeremiya 6:23.
na rimwe. Aha, dukomeze. Narabahamagaye murananira, naraba nabaramburiye ukuboko ntihagira ubyitaho, ahubwo mwahinyura inama zanjye zose no kubacyaha kwanjye ntimubyitayeho. Nuko nanjye rero nzabakina ku mubyimba. Mwagize ibyago nzabaseka, icyo mwatinyaga kibagezeho. Igihe muzatungurwa n'ubwoba nk'umugaru, ibyago byanyu bikaza nka serwakira, igihe umubabaro n'uburibwe bizabageraho, nibwo muzatakambira nkabihorera. Bazanshakana umwete ntibazambona, kuko banze kumenya kandi ntibahisemo kubaha Uwiteka. Ugushidikanya ukuri kw'Imana n'amasezerano yayo biragenda byiganza mu ntekerezo z'Abakristo. Niho tugeze. Ibyo biterwa n'uko babona bamwe mu bigisha ukuri kw'Imana ari bo ubwabo babanza gutanga urugero rubi rw'ubuhakanyi. None wasobanura ukuntu wafata Bibiliya yera ukemera igipande cyayo kimwe maze ikindi ukagihakana? Wasobanura gute ukuntu waba uri umwigisha uri umuvugabutumwa maze ukemera amwe mu mategeko y'Imana naho andi ukayakana, kandi yayatanze ari Imana imwe? Ndetse ubwayo yivugira iti nimusange amategeko y'Imana n'ibiyahamya, nibatavuga ibihwanye n'iri jambo nta museke uzabatambikira. Ugushidikanya no kutemera ibihamya by'Imana byiganje hafi mu matorero yose. Ibyo kandi ibyo Satani ashaka. Urebye ubuhakanyi buri mu manyamadini, wakwibaza aho amadini yerekeza abayoboke bayo bikagushobera. Dore urujijo rwugarije imitima y'abantu b'Imana uyu munsi wa none. Umwami yadufunguriye ijuru ariko ntidushaka kuryinjira, ndetse tubuza n'abandi bashaka kwinjira. Irari ribi, gukunda iby'isi, gushaka icyubahiro no gukunda gushimagizwa, ukuticisha bugufi no kutemera kubana n'ibyoroheje, ukurarikira ibikomeye n'ibyo byiganje mu mitima yacu. Ibyaha bikomeye bikururwa n'ubwibone n'ivanguramoko n'uturere no kwihimura, kubatugiye nabi dufitiye inzika, nibyo byiganje mu mitima yacu. Ndetse ibyo ubisanga no mu itorero cyangwa se mu madini. Ariko iyo duhuye duhana amahoro ku minwa, ngo Yesu ashimwe bene Data, ngo shalom shalom, ese Yesu yashimwa ate? Wakwifuriza umuntu amahoro ate? Ibyo dupfunditse mu mitima bisenya umurimo w'Imana, kandi ibyo abapagani bakora ari byo natwe dukora. Kuri twe ubwo bwatoranijwe, none se ukwitandukanya dusabwa n'Imana kuri he? Kuko akanwa k'umutambyi gakwiriye guhamya iby'ubwenge, kandi abantu bakwiriye kuba ari we bashakiraho amategeko, kuko ari intumwa y'Uwiteka Nyiringabo. Kuko muri Imana cyavuga, nyamara ugasanga ibyo bakora bihabanye n'ibyo Imana ishaka. Ni bande bavuga ngo mugomere Imana ku itegeko ryayo? Imana ko muri iyi minsi y'imperuka guhwanye neza cyane rwose nuko mu gihe cya Eliya imbaraga y'abantu b'Imana benshi bikurikiriye Satani, nubwo bagende bamutuka, icyo Satani ashaka uko bamukurikira akabajyana mu irimbukiro, naho ibyo kumutuka byo ntacyo bimubwiye. Udashaka kumvira gahunda y'Imana azakurikira Satani. Umwanzi w'ukuri ubu arimo gucura imigambi izatuma isi yose azitabirira gusimbuza amategeko y'Imana ayashyizweho n'abantu. Muri uwo mugambi we ngo azifashisha abayobozi b'amadini aberekeza ku nyungu zabo, maze abari bo bamufasha kurangiza umurimo we. Mbese uyu mugambi wa Satani washyizwe mu bikorwa? Yego, urebye ibyo abanyamadini bavuga bakora, wakumirwa. Kubona umuntu abeshya kandi ikimubeshyuza agifite, ubwo ni Bibiliya mu ntoki ze, biratangaje cyane. Icyaha cyamugaje ubwenge bw'abantu ku buryo basigara barushwa ubwenge n'inyamaswa. Soma Yesaya igice cya mbere uhere ku murongo wa 7:6. Baravuga ngo icyaha cyinjiye mu isi gishora imizi mu mitima y'abantu, urukundo rwa benshi rurakonje ndetse kuri bamwe rurahunga, maze urwango rurinjira. Hari abakristo baca ibico bagenzi babo. Mbese mu itorero ntiharimo abakristo baroga, bangana, bahigana, bafite inziga bagenzi babo? Yesu yaravuze ati
ngira itegeko ryanjye mukundane nk'uko nabakunze. Nta ufitiye urukundo ruruta rw'umuntu ufira inshuti ze. Mu inshuti zanjye niba mukora ibyo mbategeka. Yohana 15:12. Ngaho aho imibereho itsinda igomba kugaragara, mbese dukora ibyo Yesu yadutegetse? Murabe maso. Uburozi bureze hose ndetse no mu bakristo. Intwaro zica zabaye gikwira. Utishije icyuma yicisha ururimi rwe. Ubugingo bw'umuntu buranzwe, burutwa n'ubw'amatungo. Umuntu ahiga undi nk'uko umuhigi ahiga inyamaswa. Satani agenda akura abantu b'Imana mu nzira yo gukiranuka, uwari umuntu w'Imana akamukoresha amahano kugira ngo abamureberagaho bose bazinukwe Imana. Mfite ubwoba ko mu bakristo bakorera Imana hazabonekamo benshi barimbuka bazize guhigura mu nzangano, guhugira mu nzangano no kudacika ku byaha bito biyiziho. Mube maso, abantu bibaza icyo ubukristo burusha ubupagani muri iki gihe bakabubura. Kuba mu isi muri iki gihe uri umukristo nyakuri biraruhije cyane. Aha rero niho bamwe barimo gupiganirwa ugasanga badashyitse. Iyo urebye ubugome buri kuri iyi si, wakwibaza niba koko Imana iri muri iyi si cyangwa yari yihariye Satani. Ariko rero umenye ko Imana idahutiraho, igihe cyo guhana n'ikigeri izahana yihanukiriye. Ibyaha bikorwa birenze urugero rwo kwihanganirwa. Itorero ririho muri iki gihe cy'imperuka ifite ingorane nyinshi rwose. Hari abigisha kwizera Yesu gusa kutajyanye n'imirimo myiza. Mbese ibyo byakiza umuntu? Reka da, kuko ibyo twizera tuvuga bigomba guhuza n'ibyo dukora. Itorero ririmo ibigusha n'ibisitaza byinshi. Reka tuvuge bimwe mu bisitaza abakristo muri iki gihe. Gutinda mu cyaha uzi, ariko kubera inyungu ugitezeho ukanga kukihana kugira ngo udahomba. Kwakira uduhenda abana buryohereye bwa Satani nk'ingorane y'ubugingo bwawe. Gufatwa n'indwara yitwa uretse gato ndi bugukurikire. Gukebuka inyuma ureba icyaha wari warihaniye ariko ukaba ugishakaho inyungu. Kureba ibinezeza by'isi wasize kandi ugikunze. Gukebuka inyuma utekereza kuri ejo nzamera nte, ntiwibuke ko uri kumwe na Yesu. Ahangaha urugero rwa Mukaroti. Kurangamira ubutunzi bw'isi bigatuma wihandisha imibabaro. Kumva ikinyenga cy'isi ikujyana mu irimbukiro nk'umusinzi utazi yajya. Kugendera ku bandi, gutunga Yesu nka fotokopi no kudasa na Yesu mu bikorwa no mu magambo. Kugwa ivutu ry'amaganya y'isi n'ibihendo byayo ntumenye aho igihe kigeze. Gushidikanya amasezerano y'Imana n'ukuri kwayo ukabisimbuza ibihimbano by'abantu. Igihe cyo kwisobanura kigiye kugera imbere y'umucamanza Uwiteka Imana. Ushobora guca ku mategeko y'Imana ntubone ako kanya ingaruka ziturutse muri uko kwigomeka kwawe, ariko ntushobora kwizera ko utazahanwa nayo. Imana imenya amakosa yacu yose ikayatwandika uko angana, ikaturindiriza igihe cy'urubanza. Imbere yacu hari urubanza bene data. None amaherezo bizagenda bite? Ko ibihano bitazabura kubaho, tuzakizwa n'icyo munsi. Amakosa amwe ntahita ahanirwa no mu bucamanza bwo ku isi iyo hatagize ukurega. Ariko ku Mana yo si kubiri. Hari ibyo umucamanza bw'isi butitaho, ariko ku Mana byose birandikwa kandi bikazagira ingaruka. Nk'urugero, kwikakaza, ubwirasi, ubugugu, ubwibone, kwishyira hejuru, kwikunda, ukwikanyiza, umururumba, kubeshyerana, kubeshya mu bucuruzi, gukoresha amayeri mabi, guhinduranya ibiciro mu mayeri y'ubucuruzi, kuvugisha amaso, intoki n'umutwe mu mayeri mabi n'ibindi. Akenshi ntawe bikurikirana mu bucamanza, ariko ku Mana n'intekerezo mbi zose zirishushanya zikabyara ikintu gifite ifoto y'icyo wifuza gukora, kikishushanya imbere y'izina ryawe. Imana ntiyita cyane ku cyakozwe, ahubwo ireba imvano yacyo n'umutima wagikoranye. Mfite ubwoba ko mu bakristo harimo benshi bazarimbuka batazize gukora ibyaha binini bigaragarira amaso cyangwa se bifatika, ahubwo bazazira ibyo bitoya batashatse kwitandukanya nabyo. Ariko Imana ikareka bimenya ibyo umuntu biba nibyo azasara. Reka dukomeze ku yindi ngingo ivuga ngo itorero ririho muri iki gihe rifite ingorane nyinshi. Indwara y'ubwibone mu by'umwuka yiganje mu itorero ry'Imana. Icyo ni ikimungu kimunga ukwizera kwacu tutemera kuvurwa na Yesu.
bibiliya ivuga ngo nzi imirimo ni uko ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaba uri intumbi. Ibyahishuwe gatatu rimwe niko Uwiteka avuga benshi bapfuye bahagaze kubera kwanga guhara ishema. Umukobwa witwaga Bwiza buzira inenge yari afite uburanga bubengerana, abantu bose baramurebaga bagatangara. Iyo bahuzaga amaso nawe barebaga hasi kubera kutihanganira uburanga bwe. Yaratambukaga abantu bose bagasubiza amaso inyuma kumureba. Yari mwiza wese pe, wagiraga ngo yariremye. Igihe kimwe afatwa n'indwara ya kanseri. Kanseri ni indwara ibabaza cyane kandi imunga umuntu kandi ikura vuba. Kwino yafashwe na kanseri kwino rito, abaganga bategeka ko ricibwa. Babibwiye umukobwa abatera utwatsi ati uwambona yagira ngo iki aranga. Kanseri ikomeza gukura igera ku mano yose, abaganga bategeka kumuca ikirenge. Umukobwa byumvise ati nanze ko banca ino rito rimwe none ngo banca ikirenge, ndanze. Kanseri ikomeza kugenda ikura cyane, iba igeze mu ivi. Abaganga bategeka ko bamuca akaguru kugeza mu ivi rye. Umukobwa byumvise ariyamirira cyane ati ariko mwebwe ntimwumva, nanze ko banca ino rimwe rito none ngo banca akaguru, ndanze. Nuko kanseri imaze kurenga ivi irihuta cyane ikwira umubiri wose. Igihe kimwe ubumva muri radio babitse wa mukobwa witwa Bwiza ko yapfuye. Abari bamuzi bose bahagarika umwuka kubwo kumirwa, bihutira kubaza ikimwishe. Muganga abasubiza ko Bwiza azize kutumva no kwibona. Nubwo kanseri yamubabazaga cyane ariko ntabwo yemeye inama za muganga kubwo kwibona kwe no kwanga kuva ku izima rye, ngo nyamwanga kumva ntiyanze no kubona. Uwiteka aravuga ati nimwemera kumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu, ariko nimwanga kumva inkota y'Uwiteka izabarya. Uyu Bwiza iyo yemera kumva mbere nta ngorane yari kugira. Ino rimwe ryari kumutwara iki koko? Ubwibone no kutava ku izima byaramuhitanye. Si we wenyine, nawe ushobora kuba nka Bwiza ku ngeso mbi cyangwa icyaha wiyiziho udashaka kwihana, ku iherezo kikazakurimbura. Muri Bibiliya uwitwa Akani yari afite ingeso yo kwiba, ntiyayihana, amaherezo ayokoza n'umuryango we kandi bose yarabahitanye rwose. Nawe ushobora guhisha uburwayi bwawe mu by'umwuka, amaherezo ukaguhitana. Uwiteka aravuga ati abankunda ndabacyaha, abantu bari bikwiye ni ukugira umwete wihane. Aha, reka dukomeze bene data. Hakomeza havuga ngo itorero ririho muri iki gihe rifite ingorane nyinshi cyane. Abakristo benshi bafite ishusho yo kwera ariko bagahakana imbaraga zabo. Ubu nta muntu ushaka kwitwa umupagani, ariko ugenzuye neza wasanga hari benshi barutwa n'abapagani. Ntabwo bemera kumesa kamwe, gufata impu zombi nibyo biranga benshi. Ntibemera kandi ntibemere kandi ntibange, ntibashyuhe kandi ntibakonje. Iyo ni ingorane ikomeye cyane bazagezayo guhera mu rungabangabo. Abizera bacitse intege mu by'umwuka, bamwe bageze igihe basa n'abapagani. Bambara kimwe, barya kimwe, basokoza kimwe, bareba bimwe, bumva bimwe, bifata kimwe, bakora bimwe n'iby'abanyamahanga. Niba twifata kimwe nabo tuzitwa ubwoko bwatoranyijwe dute? Ryari? Nta tandukaniro riri hagati y'umukristo n'umupagani. Isi iradukurura ikaduhindura uko isa, ariko ntabwo dushobora kuyihindura kuko twaremaye. Uwiteka aravuga ati muve hagati ya babandi mwitandukanye nabo, niko mu bakorinto 5:17 bavuga. None tuzabigeraho dute niba buri wese atabishyize mu bikorwa? Ukwimura Imana guturuka mu kwifatanya nabo tudahuje kwizera ni umutego wa Satani. Aha, Bibiliya ikomeza kudusaba ngo mwitandukanye na babandi. Ntimukifatanye n'abasenga ibigirwamana, haba no gufatanya nabo mu myidagaduro n'imikino yabo n'ibindi. Abaheburayo bibagiwe amategeko y'Imana yabo, bahura n'ingaruka zose zibikomokaho. Nuko n'ubu Satani atera umwete cyane abigishwa ba Yesu wo kwifatanya n'ab'isi no kugira uruhare mu myiyereko, imigenzo, imyidagaduro, mu mikino mibi y'abapagani, bigatuma abasha kugera ku mugambi we neza cyane wo kubashobora mu byaha nk'ubusambanyi n'ibindi. Uwiteka Imana iratwihanangiriza iti nuko muve hagati ya ba bandi mwitandukanye nabo, ni Uwiteka avuga, kandi mugakore ku kintu cyose gihumanye, nanjye nzabakira kandi nzababera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa, ni ku Uwiteka Imana ishobora byose avuga.
dukomeze imana irihamagarira ubwoko bwayo kwitandukanya n'isi ku buryo bugaragara bitandukanye n'imihango yabo n'imigenzo yabo n'amahema yabo nkuko byasabwaga Isiraheli ya kera kugira ngo bigerweho birahagije ku bwoko bw'Imana bukurikiza inyigisho zo mu ijambo ryayo imiburo yahawe abaheburayo ku byerekeye akaga ko kwivanga n'abapagani ntabwo itandukanye cyane idahuje n'iyo itegeka abakristu ko batagomba kugendera ku mihango y'ab'isi n'ingeso mbi zabo n'imyuka mibi Yesu aratubwira ati ugukunda iby'isi biduhindura abanzi b'Imana bityo rero ushaka gukunda iby'isi aba yihinduye umwanzi w'Imana Intumwa za Yesu zigomba rwose kwitandukanya n'abanyabyaha batubaha Imana bakajya muri bo igihe hari impamvu babonye zo kubakurikira ku byiza tugomba kwirinda ikintu cyose cyadutandukanya n'Imana yacu mu gusenga Nyagasani ngo ye kuduhana mu bitwoshya natwe tugomba gukora ibishoboka byose ngo tubigendere kure Abisirayeli baguye mu moshya mu gihe bari bari mu gahenge k'ikiruhuko cy'intambara igihe bari bafite umutekano baretse guhoza amaso ku Uwiteka kubwo kugubwa neza kwabo mu kugubwa neza kwabo no mu gutunganirwa kwabo byatumye intekerezo zabo zishora mu bibi bibacengeramo bituma bakingura Satani ubuturo bwabo abinjiramo ubutazavamo iyo wihamagaye Satani uba wikoreye ishyano bene data twakomeje mbere y'uko umukristo agwa burya abanza kugwa mu mutima nta wundi muntu ubizi umurimo munini ubanziriza uwo kugwa kwe uba waratangiriye mu mutima we mbere umwuka we ubutakigirwamo na busa ubutungane n'ukwemera guturutse mu ndiba y'umutima Satani agenda amuteshura kuri buhoro buhoro kugeza ubwo amwigaruye rwose hagomba guhita igihe runaka kugira ngo ikiremwa muntu cyaremye mu ishusho y'Imana kigwe nk'ikigoyi no kugira ngo gisigare kihanzwemo n'imyuka mibi ya Satani ariko mumenye ko amaherezo umuntu afata isura y'icyo ahora ahanzeho amaso agasa nacyo umuntu uhora mu ntekerezo mbi gusa bigera ubwo zimuhindura mubi ku buryo ageze igihe adatekereza ibyiza akabona ari icyiza kandi kera akabona ikiba ari icyiza kandi kera cyarahoraga kimutera iseme igihe yaratarava mu byizere mu buryo bwose Satani ashakisha uko yamenyereza abantu ibicumuro ntabwo wahakane ibyo igihe utembera hirya no hino ukibonera ukuntu abantu bashakisha cyane nk'igitabo cyanditswemo ibikoza soni bicumuza abantu bikabagusha mu mitego y'umubi cyangwa kasete video z'amafilime z'ubusambanyi n'ubwicanyi uko niko imico y'umuntu yimenyereza icyaha atyo gusoma inkuru zivuga imyifatire iteye isoni nibyo binyamakuru byibandaho kwandika kubikurura amaso n'abasomyi b'ibigoryi bigatyazira riribi ryabo benshi muri bo bakabishyira mu bikorwa ibishobora gukongezwa irari ribi ryose mu ntekerezo z'abantu nibyo byandikwa ku buryo bugaragara cyane mu nyuguti nini abantu babihangaho amaso yabo bagacamuka igicumuro cyafashe intera ihanitse cyane ku buryo aricyo usanga mu ngingo y'ibanze mu biganiro mu nyandiko zose zihita muri iki gihe bitera isoni kubyumva uko bivugwa ari bizira kuko amaherezo binangira imitima ikageza ubwo ibyishimira nk'ibyiza bw'akamenyero ko guhora abyumva ibibona ibivugwa ibisomwa muhora mwumva ibigoryi byirahira ubwambure bwa banyina bari kumwe nabo nta soni bagira ubwenge bwabo buba bwamaze kugwa ikinya twakomeje umugabane munini w'ibirangaza abantu muri iki gihe cy'ubuhakanyi ukomeye usanga bavuga ko ari byo bigezweho ndetse no mu bavuga ko ari abakristo usanga bahwanye n'abapagani ariko haracyariho bake gusa bo Satani atarabasha gukoresha mu birimbuza ubugingo bw'abandi hayisibinyejana byinshi Satani akoresha amakinamico mabi kugira ngo atyaze irari ribi mu bantu kugira ngo ingeso mbi zikwire hose yifashisha amakoraniro y'amatorero y'imibyino gakondo imiziki y'ingwatira mubiri imikino y'ubugenge akagendera cyane ku myiyereko y'imyidagaduro no guceza imiziki y'abacuranzi b'ibirangirire akagendera ku mikino y'amakarita igisoro n'urusimbi kugira ngo acogoze imbaraga z'imipaka
irinda umutima nama w'umuntu kugira ngo abone uko akingura Satani inzugi akinjizamo ingeso mbi z'ubucakura mu mutima we. Ku mukino wose rero aho ubwibone irari ry'ubusambanyi birangwa cyane no kwibagirwa burundu Imana yawe n'ibyiza bizahoraho iteka ryose, wese agomba kwirinda kuhajya. Aho ni ho ubonera neza rwose ko Satani ari ku murimo we ashishikaye cyane mu gucura iminyururu abohesha abo yicaje aho kugira ngo abagire ingaruzwa muheto n'imbatazi. Rihinda umutima wawe kuruta ikindi cyose kirindwa, kuko ari iby'ubugingo buhoraho bituruka. Iyi niyo nama nziza y'ingenzi umutima ntushobora kuba utunganye atari uko uhoze usukurwa n'ubuntu bw'Imana ugakorwamo imyanda mibi. Ugomba guhora uhindurwa mushya n'imbaraga z'umwuka wera ushaka kugira ngo imico myiza bidaturutse ku mbaraga z'umucunguzi wacu ni nko kubaka inzu ku musenyi. Byanze bikunze igomba gusenyuka ishenywe n'imvura n'umuraba n'ibigeragezo. Muri buri mutima wose hakagombye gusohokamo iri sengesho: oh man, undemere umutima mushya utunganye kandi undemere umwuka mushya wumvira ubushake bwawe. Abashaka kunesha ibigeragezo bose no kwirinda amahosha yabyo aturuka ku mwanzi Satani bafite icyo bagomba gukora. Bagomba rwose gucunga no kugenzurana ubushobozi bukomeye ibigomba kubahumanya byose. Kwirinda gusoma, kureba, kumva ikintu cyose gishobora kubakurura ku kibi no ku ntekerezo mbi. Ntabwo ugomba kwemera intekerezo zawe kuzererezwa imbere y'ibintu bibi byose. Umwanzi acisha imbere yawe byose. Intumwa Pawulo yaravuze iti: numara gukenyera ugomba no kuba maso, kandi ntugasubire mu ngeso mbi n'irari ribi ryakubagamo kera igihe wari ukiri mu bujiji, ahubwo nk'uko uwabahamagaye ari uwera namwe mubabera mu ngeso n'imigenzereze yanyu yose. Twakomeje. Umuntu wese usenya urusengero rw'Imana nawe Imana izamurimbura. Akajagari kariho gakorwa ubu kategekewe iherezo n'ibihano byako bizasohora kera. Navuga ku nkozi z'ibibi zose, ingaruka z'ibyo byaha by'uruhererekane byose byateye uwenebere buteye ubwoba bizikubita kuri ubwo bwoko mu ruhererekane rw'indwara n'imibabaro myinshi. Niba bashobora guhisha ibyaha byabo uko byagenda kose, abica amategeko y'Imana bose ntibazabuza gusaruramo ingaruka mbi mu buryo bw'imibabaro, indwara z'ibyorezo n'ubundi bumuga. Kandi ku iherezo urupfu ruzazira imburagihe, bazapfa bakinyutse. Si ibyo gusa, nyuma y'ubu buzima bazahangana n'urubanza rw'Imana n'ibihano byayo. Yego. Abakora ibyaha bose ntibazaragwa ubwami bw'Imana. Umwanya wabo uzamunye mu nyenga y'umuriro ariwo urupfu rwa kabiri hamwe na Satani n'ingabo ze. Uwiteka aravuga ati: ninjye Uwiteka wabivuze, bizasohora kandi ari njye uzabikora. Ntabwo nzigarura kandi sinzagira ibambe, haba no kubyicuza. Uko inzira zawe ziri n'imigirire yawe uko iri niko bazagucira urubanza, niko Umwami Uwiteka avuga. Abantu bashaka kumaraho abandi. Hanyuma tuvuge hasi gatoya, twongere tuvuge ngo abantu bafite ubukana bukabije bwo kurimbura abandi mu bo batavuga rumwe. Ubwenge bwabo babushoye mu bishobora kurimbura abandi mu gihe gito. Ubu umuntu asigaye arushwa agaciro n'inyamaswa cyangwa itungo. Ibyo mubona kumva aha bazengurutse birahagije kubumvisha ukuri kw'iyi ngingo. Abantu bose bafite ubwoba bw'ahazaza. Isi iragenda irushaho kwihinduriza nk'inyanja yuzuyemo imiraba. Nawe ufite icyizere cy'ahazaza, icyo twe tubarusha ni uko twishyize mu bwishingizi ari bwo bwishingizi bw'Imana. Hanyuma dukomeje kumanuka, aravuga ngo mu isi yose ntaho wasanga hari umutekano n'amahoro kubera ubwoba. Inganda zicura intwaro za kirimbuzi zunguka amafaranga menshi cyane. Mu isi yose buri mwaka hatangwa amadolari arenga
miliyari 700 yo kugura no gukora intwaro za kirimbuzi zo kurimbura abantu. Iyo mari ingana ityo yose mbega ukuntu byari kuba byiza iyo ishorwa mu byahesha amahoro ikemwa muntu, iyo ishorwa mu by'ubuhinzi n'ubworozi imibereho myiza y'abaturage yasugira igasagamba. Ubu imbaga y'abantu batabarika ntiba irimburwa n'inzara hamwe n'indwara z'ibyorezo nta gitabara. Abantu banze abandi kurenza uko inyamaswa zingana zangana. Inyamaswa ntizikiryana haryana abantu, inyamaswa mbi ni umuntu. Hanyuma akomeza avuga ngo ibihugu bikennye cyane, hanyuma y'ibindi nabyo bigura intwaro zo kwica abantu babyo batavuga rumwe, aho gushakira umuti w'ingorane bafite mu mishyikirano, ahubwo bahitamo kurundanya ibitwaro bya rutura biguzwe akayabo gatubutse bagomba kurengera abaturage babyo bishwe n'ubukene, inzara n'indwara. Abahinzi zaduka n'indwara zaduka ubu ziterwa n'imibereho mibi cyangwa se imirire mibi. Hari miliyoni 24 z'amadolari abahinzi bahomba buri mwaka kubera gutesha agaciro ibiribwa byabo ku masoko mpuzamahanga. Abaturage babyo bugarijwe n'ubukene n'ubutindi hamwe n'inzara yabaye umuzi ntarandurwa, mu gihe abayobozi babyo ubukungu budasiba kwiyongera umunsi ku munsi kubera aribo basahura umutungo w'ibihugu bayobora bakawikubira. Ibihugu bakanze bakunze kwita ko biri mu nzira y'amajyambere hamwe n'ibihugu bikennye cyane ku isi bitanga amadolari miliyoni 800 z'amadolari yo kugura intwaro buri mwaka zo kurimbura, aho batavuga rumwe imiti z'abashakashatsi zirimo zishaka icyarimbura abaturage b'isi mu kanya gato. Icyo ni cyo kibashishikaje cyane kuruta gushaka icyarwanya ubukene ku isi. Imana iretse kurimbura iyi si, abaturage bayo nibo ubwabo bayirimburira. Bityo rero kurimbura iyi si kw'Imana harimo urukundo kugira ngo ababi batarimbura beza bose bakamaranaho. Aya madorari miliyoni 800 ni amafaranga menshi cyane atangwa buri mwaka kugira ngo agure intwaro za kirimbuzi hamwe n'ibyuma bikorerwa kwica abantu. Ayo mafaranga abashaje rwose gukemura ibibazo byose by'abatuye isi, abashije rwose gukemura ibibazo byose by'abatuye isi, ariko bahitamo kuyashora mu ntwaro zishobora kubika isi mu gihe gito. Imana iramutse itinze kurimbura iyi si, abaturage bayo ni bo bayirimburira rwose, kandi ntihagire urokoka. Ndetse n'abacura ibyo bitwaro bose, tuvuge nk'ibitwaro bacuze bihumanya umwuka, ibinyabuzima byose bigapfa biramutse bikoresheje uko bibitswe byose mu masaha 6 gusa isi yose yaba itakiriho, ikinyabuzima ni kimwe. Aravuga ngo tuvuge nk'ibitwaro bacuze bihumanya umwuka, ibinyabuzima byose bigapfa biramutse bikoresheje uko bibitswe byose mu masaha 6 gusa isi yose yaba itakiriho, ikinyabuzima na kimwe. Ibyo byose bituruka mu buvumbuzi bw'ubwenge bw'isatani yahanze mu muntu. Abantu bafite ubukana bukabije bwo kurimbura isi n'abaturage bayo bose, kandi nabo ubwabo batiretse, ngahaho urwango satani yanga ikiremwa muntu rugeze. Tugakomeje kugira ngo ibi ngibi ni ibintu buri wese yumva kandi biriho, kuko abantu bagenda babiganiraho cyane, ngira ngo bumva urushye n'abantu bigiye kugerageza igitwaro cyabo ngo cyakirimbuze kimeze gutyo muri cyabo, kumva Amerika yabivuze, kumva Koreya irabivuze. Ibi ngibi nta gishya kirimo, ahubwo ni igishya ku bantu babimenye cyangwa se kuwabihanuye atarabibona cyangwa se atarabimenye. Hanyuma dukomeze, umuhanuzi yakomeje yibaza ngo mbese abantu babasha kubona amahoro ku isi kandi ubugome n'ubuhanya bukabije byugarije isi? Arisubiza ati reka da, abicanyi n'abariganya ntibazacagasa iminsi yo kubaho kwabo. Niko Zaburi yavuga 25:5-23. Muri iki gihe usanga abantu benshi biteguye guhara amagara yabo
bagamije gukora ibibi no kurimbura abandi no kunezeza irari ryabo mu bugizi bwa nabi. Mukora mwumva ibyo ibyihebe byiturikirizaho ibisasu bigahitana inzira karengane nyinshi, kandi Satani abashukwa ngo barimo gukorera Imana, ndetse ngo nibamara gupfa barahita bajya mu ijuru. Ijuru nk'iryo ikibwamo nabo ribaho baba barimbutse by'iteka ryose. Abantu bafite inyota ikabije yo gukora ibyaha ku rugero ruhanitse ntibabasha guhumeka no gutora agatotsi batagize uwo bahitana. Hari uguhangara gukabije ubusambanyi bwafashe intera ihanitse cyane, ku buryo hari abanyamadini batagitinya Imana babaye ibyihebe, ndetse hari namwe mu madini nk'Abangilikani batangiye gusezeranya umugabo ku wundi mugabo. Mwumvise iby'umusenyeri wabo wamaze gusezerana n'undi mugabo ngo amubere umugore we, ubu barabana. Ibyo byose nta somo na rimwe muri Bibiliya rishyigikira ayo mahano yakoze. Uko ni uguhangara gukomeye, ndetse ni ugukora Imana mu ijisho. Igikorwa cyose gifite ingaruka yacyo. Ngira ngo muri kugenda murushaho kugenda mwumva buri kimwe cyose, kugira ngo turusheho gusobanukirwa iby'ubu buhanuzi. Akomeza avuga ngo Imana yemera ko bibaho kugira ngo ibimenyetso by'imperuka bigaragare buri wese. Ubu tugeze mu rugero ruri hejuru y'urw'i Sodoma n'i Gomora. Abasambanyi ntibagitinya ugucyaha kw'Imana kuri iryo tegeko ryayo rya karindwi, ntugasambane. Indwara z'ibyorezo nka sida bazihinduye nk'agasanzwe, ntibatinya kubiteramo urwenya ngo nanduje sida abantu benshi. Abantu batekereza nk'aho wabakorera iki? Itsembatsemba rya sida rizaruta cyane iryabaye mu bihugu byinshi. Abanduye bagambiriye kumaraho abatarandura. Ubukana bafite buruta ubw'intare n'imbogo, kuko sida y'ubu ibanziriza mu mutima, ikica umutima nama w'uwayanduye, bigatuma adatinya kwica n'abandi kubera ko nawe nta buzima afite. Niyo mpamvu itabasha kuvaho. Nta rukingo rwa sida rushobora kuboneka ruruta urutangwa na Bibiliya, ntugasambane. Amatwi arimo urupfu ntiyumva, nyamara hari aho sida ikijije. Hari aho sida ikijije. Uwiteka Imana yanjye iravuga iti, iragira ubushyo bw'imbagwa bene zo nibo bazica, bakibwira ko nta bicumuro bafite, kandi abazitunda bavuga bati, Uwiteka ashimwe kuko mbonye umukire, kandi abashumba bazo ntibazibariye. Zakariya ibice 11 umurongo wa 4 kugeza ku 5. Ubwicanyi bwa kinyamaswa bukorwa ku rugero ruhanitse, ku buryo ubu umuntu abasha kwica mugenzi we bimunejeje, aseka nk'aho akoze ibyiza. Ntibazi gukora ibyiza, bazi gukora ibibi gusa. Abatakira Imana ngo ibarengere, imiborogo yabo yageze mu matwi y'Uwiteka, icyemezo cyo kurimbura isi n'abaturage bayo cyarafashwe. Soma itangiriro ibice 6 umurongo wa 13. Iyi si iragerwa agahinde. Dore ko ijambo ry'Imana rivuga uko bakomeje kugwira niko bagwije kuncumuraho, nicyo gituma ubwiza bwabo nzabuhingura nk'igikoza soni. Batungwa n'ibyaha by'ubwoko bwanjye kandi bararikira gukiranirwa kwabo. Uko bimeze kuri rubanda niko bizaba no ku mutambyi. Nzabahanira imigenzereze yabo, mbiture n'imirimo bakoze. Aho ni muri Hoseya ibice 4 uhereye ku murongo wa 4 kugeza ku murongo wa 9. Nimuboroge kuko umunsi w'Uwiteka uri bugufi, uzaza ari umunsi wo kurimbura uturutse ku Ishobora byose. Ibyo bizatuma amaboko yose atentebuka n'umutima w'umuntu wese uhubuka. Baziheba, umubabaro n'uburibwe bizabafata. Bazababara nk'umugore uri kuyunda. Bazarebana bumirwe, kandi mu maha habo hazatungereza hase n'umuriro. Dore umunsi w'Uwiteka uraje, uzazana uburakari bw'inkazi n'umujinya mwinshi. Uhindure igihugu umwirare, urimbure n'abanyabyaha bo muri cyo, bashiremo inyenyeri zo mu ijuru n'ubukaka bwazo ntibizaka. Izuba rizijima bikirasa, n'ukwezi n'ubukaka bwazo ntibizaka.
izuba rizijima rikirasa n'ukwezi ntikuzava umwezi wako. Nzahana bisi mbahora ibyo bakoze bibi, abanyabyaha nzabahana mbahora gukiranirwa kwabo. Nzabahora ubwibone n'agasuzuguro k'abanyagitinywa nzagacisha bugufi. Nzatubya abantu bose babe ingume kurusha izabo nziza, ndetse umuntu azaba ingume arushe izabo ya Ofiri. Yesaya ibice 13 bere ku murongo wa 6 kugeza ku murongo wa 12. Reka dukomeze uko ubuhanuzi bukomeza buvuga. Uwiteka umanitse ukuboko ariko ntibareba, ariko bazareba umwete ugirira abantu, bamware kandi abanzi bawe, umuriro uzabatwika kuko Uwiteka aje aturuka mu buturo bwe, azanywe no guhanira abo mu isi gukiranirwa kwabo. Isi izagaragaza amaraso yayo kandi ntabwo izo inzogera izongera gutwikira abapfuye muri iyo. Yesaya ibice 26 kwereka umurongo 11 kugeza ku murongo wa 21. Hanyuma ndagira ngo mbibutse, ahangaha turimo tuvuga uburyo urwangano ruzaba rwinshi cyane kugeza ubwo abantu bazaba bifuza kwica abandi kugira ngo babamareho. Niko iki gice dusomye cyavugaga ngo abantu bashaka kumaraho abandi. Mwabyumvise uburyo ibitwara byo kimuzimara abantu, intambara zigiye zitandukanye, abantu banduza abandi, indwara zigiye zitandukanye kugira ngo nabo bamaraneho. Reka mbibutse ikindi kintu, ubu ngubu hari ubushakashatsi bwaje buvuga yuko ngo hasigaye hariho indwara yo kwica. Ngo hasigaye hariho indwara yo kwica. Sinzi abantu bakoze ubwo bushakashatsi, ariko bavuga yuko ngo hariho indwara ngo umuntu arwara ngo akumva yakwica abandi. Urumva yuko ibintu bimaze kugera ku rwego ruteye ubwoba. Murabize neza ko iyo umuntu arwaye nyine abategetswe kwihanganirwa n'umuntu uwo ari we wese, ariko niba bageze ku rwego bavuga bati uyu muntu ararwaye, ararembye, arwaye indwara yo kwica, murumva ibyo bintu. Bigeze bakora ubushakashatsi bavuga yuko umuntu wishe abantu benshi cyane ku isi, umuntu wishe abantu benshi cyane ku isi ngo niyo ndwara ngo afite, ariko basobanura yuko ngo yari kwica abantu ngo abameze babigereranyije ngo nkuko umugabo cyangwa se umugore mu gihe bari muri cya gikorwa cy'urukundo, ngo muri cya gihe cyabo cyo kurangiza gukora icyo gikorwa, ngo ibyishimo bagira ngo bingana n'iby'uwo muntu ngo agira iyo ari kwica umuntu. Ibyo bintu murabyumva ahantu ikigero biriho. Abashakashatsi bavuga yuko ngo iyo ndwara ngo umuntu yirwaye ngo yumva ngo amerewe neza ruko akoze igikorwa cyo kwica, hanyuma bikamumerera nk'uko bigenda nk'uko maze kubibabwira. Murumva ko ibintu birakomeye cyane. Bene data, ndabinginga nk'imbabazi z'Imana ngo turusheho kuba maso tumenye aho iminsi n'ibihe bigeze, dore ibimenyetso byo byamaze kugenda bigaragara. Hanyuma dukomeze ku kandi gace kavuga ngo kuki ubukungu bw'isi bumeze nabi. Ushobora kudukurikiye wibera mu cyaro, ushobora kudukurikiye wibera muri gahunda zigiye zitandukanye, ukaba udatekereza iby'ubukungu, uvuga uti njyewe mbonye ibyo kurya, njyewe mbonye nkoze akazi bakampemba, njyewe mbonye ngenze gutya gutya na gutya, ibyo birampagije, ibyo ubukungu bw'isi ntabwo bindeba. Reka mbibutse ko ubungubu bikureba. Ubushize dukora ikiganiro twaravuze ngo ubungubu umucuruzi asigaye acuruza, wamaze uti ko ibintu bisigaye bihenda, ahita akubwira ngo idorari ryarazamutse. Mwabyumvishije? Bisobanuye iki? Bisobanuye iyo avuze ngo idorari ryazamutse, ni ukuvuga ngo nta ruhare rigifite mu kuba we yagena ibiciro, ahubwo hari umuntu uri ahantu urimo uragena ibiciro bigomba kugaragara, haba muri Congo, Burundi, Zaire, USA, mu Bwongereza, ahantu hose hari umuntu cyangwa se hari abantu bagena ibiciro. Ibintu birakomeye rero, niyo mpamvu ugomba kumva impamvu ubukungu bw'isi bumeze nabi. Nuko reka dutangire. Igisubizo kiravuga ngo nuko bwasahuwe n'abakozi ba Satani babushora mu kwangiza no kurimbura abantu n'ibintu. Icyo ni cyo gisubizo. Hanyuma reka tubirambure kugira ngo abantu babyumve neza. Isi izanyagwa ihinduke umwirare, kuko Uwiteka ari we uvuze iryo jambo. Ni muri Yesaya ibice 23. Kuki isi izanyagwa? Izanyagwa n'abandi. Ibyo bazayinyaga bizakoreshwa iki? Kuki ubutunzi bw'isi bumeze nabi? Nuko bwashowe mu byo kurimbura isi mu cyimbo cyo kuyisana. Ubushobozi bwo kurimbura no kwangiza bwa za bombe atomike zimaze gukorwa buhangayikishije isi cyane, byatwaye isi umutungo mwinshi ushorwa mu byo kurangiza no kurimbura abantu. Haramutse habaye impamvu ituma hakomwa ku mbarutso isi mu gihe cy'amasaha 6 gusa, ibimaze kuba umuyonga. Intwaro
ziteze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu Burusiya tutibagiwe n'ibindi bihugu byakataje mu gukora intwaro za kirimbuzi byose zihora zihanganye ibyo biteje akagisi indege imwe y'intambara iherutse kuvumburwa n'inganda zikora intwaro z'intambara ikiguzi cyayo kibasha gutunga abaturage b'u Rwanda bangana na miliyoni 8 mu gihe cy'imyaka 10 iyo ni indege gusa ntawe ugira icyo akeneye abuze kandi bose badakora bavuga ko igihugu cya Arabia Saudite cyaba gitunze indege nk'izo 30 ngaho nawe uyu mutungo ungana utyo wasahuwe hagenewe kurimbura abantu gusa ubwise bwarimbukiye mu ntwaro kandi biracyakomeza umurego kuko isi izanyagwa igahinduka umwirare rwose isi izadandabirana nk'umusinzi kandi izanyeganyizwa nk'ingando igicumuro cyayo kizayiremerera kandi izagwa ye kongera kubyuka ibyo byanditse muri Yesaya 24 umurongo wa 20 reka dukomeze murumva ko ibintu bikomeye cyane bene data turushaho kuba maso ikibazo kindi kibaza ngo kuki ibitwaro bingana bityo bibereye kurimbura gusa aribyo byikubiye umutungo w'isi Yesu yavuga ngo nuko nta mwuka w'Imana uri mu bantu urukundo rwa benshi rwarakonje inzangano zishora imizi ntarandurwa mu mitima y'abantu abantu banze Imana bitabirira kuyisenyera batiretse haba ku isi haba mu nda y'isi haba no mu kirere ibitwaro bya kirimbuzi birateze ndetse no mu nyanja none se isi yagira amahoro ite kandi none ibyo bitwaro ninde uzabisenyagura byarashoyemo umutungo ukomeye kandi nubwo bimeze bityo ntabwo umuntu ararekeraho gushakashaka ibindi byinshi byarimbura abantu benshi mu gihe gito ngaho aho Satani yerekeje ubwenge bw'abanyabwenge b'isi umuntu akazinduka karekare agiye gushaka no kwiga ibyarimbura umuntu nkawe akiga akaminuza agashaka ubuhanga bwo kuvumbura ibirimbura abantu isi iragerwa gahini isi ikwiriye kurimburwa hakaremwa indi nshya kandi si yari yononekaye mu maso y'Uwiteka Imana yuzuye urugomo itangira ibice 5:11 nta kibasha kumara ibibi n'ibitwaro bya kirimbuzi ku isi kereka irimbujwe umuriro nk'uko Imana yabiteganyije maze ikarema indi nshya maze ibyo bitwaro biteze byose bigahinduka umuyonga ubwo isi yose izayengeshwa no gushya cyane isi n'imirimo iyirimo bigashirira Petero 2:13:11 dore ndarema isi nshya niko Uwiteka avuga Yesaya 35:17 uravuga ngo niko Uwiteka avuga isi itazabamo ibitwaro bya kirimbuzi n'umutekano muke ibitwaro bya kirimbuzi bibereyemo kurimbura gusa imbaraga y'ikibi yatsikamiye bikomeye isi kuko ariho sekibi Satani atuye ntabwo tugomba gushakira amahoro aho Satani atuye isi iragerwa gahini yikuremo akawe karenge zikigenda abantu barimo kwirenza imbabazi z'Imana nk'abo mu gihe cya Noga muri iki gihe imbabazi z'Imana zifatwa na bamwe nk'intege nke Imana ifite imbere y'abanyabyaha kuko bikorera icyo bashatse cyose kandi ntibagire icyo bibatwara ibyo birushaho kubatera ubutwari bwo kurushaho kwangiza gukora amahano no kurimbura inzirakarengane nyinshi ibyo bitera abantu benshi urujijo bibaza niba Imana icyoboye isi cyangwa niba yarayihariye Satani ndetse kubera ibyaha n'urugomo rukorwa kuri iyi si hari abihandagaza bakavuga ko ngo nta mana ibaho ngo iyaba yabagaho ntiyabuze guhana abanyabyaha n'abanyarugomo badasiba kuyikoza urutoki mu jisho ntabwo biyumvisha igituma Imana ibihorera nibahora ibicumuro byabo ako kanya ariko muzirikane ko nubwo Imana ifite ukwihangana kwinshi hazakurikiraho umurimo wo kurimbura intoki inkozi z'ibibi zose n'uburakari bukaze biturutse ku Mana ishobora byose ibyo dukora twumva ko ntacyo bitwaye nibwo bizadukoraho ubwayo Imana yivuga iti yewe kora nk'uko yoroka imbere ariko mpamwe nawe rwose ariko nzaguhana mbishyire imbere y'amaso yawe uko bikurikirana Zaburi 25:21 narabahamagaye murananira narabaramburiye ukuboko ntihagire ubyitaho ahubwo mwahinyura inama zanjye zose no kubacyaha kwanjye ntimubyitaho ahubwo mwahinyuye inama zanjye zose no kubacyaha kwanjye ntimubyitaho nuko
nanjye rero nzabakira ku mubyimba mwagize ibyago, nzabaseka icyo mwatinyaga cyo bagezeho. Igihe muzatungurwa n'ubwoba nk'umugaru, ibyago byanyu bikaze nka serwakira, igihe umubabaro n'uburibwe bizabageraho, nibwo nzabatakambira nkabihorera, nibwo nzabatakambira, nzabatakambira nkabihorera, bazanshakana umwete ntibazambona, kuko banze kumenya bahinyuye guhanda kwanjye kose. Icyo gituma bazarya ibiva inso zabo mbi. Imigani igice cya mbere mirongo ine na kane kugeza kuri mirongo itatu na rimwe. Hanyuma turakomeza dusome ngo mwitondere ibyo mukora, mwibuke ko ibyo mukora kuko bizabakoraho, nta gikorwa kibi mfa busa ku Mana, ikiza n'ikibi birandikwa kandi bikazagira ingaruka, ishobora kuba nziza cyangwa mbi bitewe n'igikorwa cyakozwe. Dore yuko Imana yandikaho umuntu icyaha cyangwa se icyiza yakoze, ibanza kureba impamvu yatumye kiba n'uruhare wabigizemo, kandi icyiza cyose gikoranywe umutima w'urukundo no gukiranuka gihinduka imfabusa y'Imana. Ikibi gikoranywe umutima utagishaka, akaba ari nta bushake bwawe wabishyizemo, kigakorwa ku gato no ku gitugu cy'umubi. Imana ireba kandi ikita cyane ku mutima wagikoranye icyo gihe, kuko byose bizasuzumanwa ubwitonzi n'ubushishozi bukomeye. Nta kwihenda kubasha kubaho, Imana ntiyihutira guhana inkozi z'ibibi n'abanyabyaha, kuko yashyizeho umunsi wo guhana no guhora inzigo abo bose banze imbabazi zayo. Tinya cyane, kuko uwo munsi uteye ubwoba uri hafi. Dore uko umuhanuzi Yoweli avuga, tubonye ishyano kuko umunsi w'Uwiteka ugeze hafi, uzaza ari uwo kurimbura kuvuye kwishobora byose. Niko Yoweli avuga iki cya mbere mu mirongo cumi na gatanu. Nicyo gituma Uwiteka avuga ati, noneho amahera uzakugezeho, ngiye guteza uburakari bwanjye ngo ucire urubanza ruhwanye imigenzereze yawe. Ezekiyeli 7:3. Ubwoko bwanjye bwishimira kungomera, nubwo muhamagarirwa kwerekeza amaso kwishobora byose, ariko nta n'umwe uyihimbaza. Hoseya 11:7. Nzagenda nisubirira iwanjye kugeza ubwo bazemera igicumuro cyabo bagashaka mu maso hanjye, nibabona ibyago bizabatera kunshaka hakiri kare. Hoseya 5:15. Umanuke hasi haravuga ngo ntabwo amahoro azahoraho keretse ubwo ibyago n'urupfu bizaba byatsembwe na Yesu Kristo. Nyamara n'ibyago bizarinda bigeza imperuka, niko bitegetswe muri Daniyeli 9:26. Hanze hari inkota kandi imbere hari icyorezo n'inzara, uri mu gasozi azicisha inkota, nawe uri mu murwa azatsembwaho n'inzara n'icyorezo. Ezekiyeli 7:5. Reka dukomeze urubanza mu buranira abapfakazi. Reka dukomeze, reka duse nk'abasoreza ahangaha kino gice, kugira ngo abantu b'Imana muze kumva neza mwitonze, hanyuma tuzagaruka ku bindi bimenyetso kugira ngo mukomeze kugenda mwumva ibyamaze gusohora, ibyo hafi gusohora. Ubu turagenda tubabwira akantu kose ku buryo umuntu uzakurikira aya ma episode yose tuzashyiraho y'ubuhanuzi n'ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu Kristo, azabasha kumenya uko akwiriye guhagarara. Reka ngushimire cyane wowe udukurikiye, Imana yamara guha umugisha, gushishikariza no kubisangiza abantu bose ufite muri telefone yawe, kugira ngo turusheho kwitegura kugaruka k'umucyo Yesu Kristo. Imana y'amahoro ibane n'umuntu wese udukurikiye, kandi turusheho guhindurwa n'ubuhanuzi, turusheho kuba maso mu izina rya Yesu Kristo. Amen.